muri kenyabiru ntago byoroshye pe ntago byoroshye nyuma yaho Eliko Mundi afashe video akajya kuri social media aza kavuga ati wowe perezida William Ruto kwa kane hazagere n'umunyakenya abo hazagere cabinet yose wayirukanye itakirimo aho ngaho ntutabikora tuzoza twigaragambiza aho ngaho imbere y'aho ngaho ukorera twambaye imyenda y'umweru ndi kumwe n'urubyiruko rwambaye imyenda y'umweru wundi twigaragambye ku myigaragambye ngo y'amahoro ariko byageze mu masaha ya saa sita no nibuka neza perezida Ruto nyine yirukana cabinet yose uyu munsi nibwo yasheshe guverinoma yose ariko avuga ko yakurikiye ibitekerezo abaturage bagiye bamuha kugira ngo nyuma yo kubisuzuma agasanga ari byo bintu bikwiye yaje guhitamo gusesa guverinoma yose ya Kenya kugira ngo abanze ashyire muri Kenya ntabwo byoroshye kubaho urubyiruko rurimo rurigaragambiriza ku kigendanye n'umusoro wongerewe ndetse bakaba bavuga ko ubukungu bw'iki gihugu bukomeza kugenda burindimuka nyamara Ruto yaragiye ku butegetsi abaturage bamwizeyemo ko azakemura ibibazo by'ubukungu iki gihugu cya Kenya gifite. Inenge ibintu ngoroye cyane. Cyo kimyigaragambya zamwe n'urubyiruko yavuze Gen Z cyangwa se Generation Z. Na bantu nyine bavutse mu myaka ya 2000 cyangwa se za 90 na kangahe wenda na 5 kuzamukiza muri ubu ngubu. Usanga ari bari urubyiruko cyane. Hari ari muri Kenya ni bo bagize gutyo bafata imihanda bajya mu mihanda bigaragambiriza icyemezo cyafashwe n'inteko ishinga amategeko ari yemeje ko izamuka ry'imisoro hari ariko urubyiruko rurabyanga rujya mu mihanda ni imyigaragambyo yaguyemo n'abantu bagera kuri 29 mirimo bari mpinuka kubona ari waguye muri iyo myigaragambyo kuko byari bigeze ku rwego ruri hejuru cyane bizi kugira naho William Ruto avuga ati yemera kujya kuri space mu kiganiro kuri Twitter kugira ngo aganire n'umwe muri abamutumiye aho ngaho yakanganiye nabi bamumanuye nabi bikomeye cyane abize nk'aho umuhungu avuga ati vuga uvuye bona kumanura sinovugira hejuru so urumva ko nyine byagezeho yemera guca bugufi aganira n'urubyiruko yatumye itangazamakuru amubaza ibibazo bitandukanye n'abamushinja kongora guhe umwana ukiri muto ibintu byafashe intera iri hejuru cyane yumva ko nageze yumva icyemezo ibyo bamusaba yemera gusesa iyi cabinet ye gusa mu byavuze ngo yagendeyeho yafashe icyemezo cyo gukuraho muri aka kanya abanyamabanga muri guverinoma ndetse n'intumwa nkuru yo muri guverinoma aribo minisitiri w'intebe bakaba na minisitiri w'ububanyi n'amahanga ndetse na vice perezida bo ntago kuvuga vice perezida we ntago avuyeho ndetse na minisitiri w'ububanyi n'amahanga bo baracyariho ariko abandi bo bumva yabakuyeho bitewe n'icyemezo nyine yumva ko yahisemo kumva ibyo abaturage bamusaba akaba yizeye ko guverinoma azashyiraho izakora ibyiza kurusha wende iya mbere yabakuyeho So ni umwe mu bisubizo agomba gushaka kugira ngo bahindoringe ikibazo Kenya ifite kugeza ubu ngubu ibintu byadogereye ndetse akaba bitari mu buryo kugeza ubu ngubu ngo no kugira nyine ngo yongere yigarure icyizere cy'abaturage impamvu ibintu nk'ibi ngibi bikorwa buriya politiki ni umukino utoroshye abantu bajye bitonda cyane ntibabone umuntu ayiboye akabira imyaka ingahe akomeje kuyobora bajye bamushimira kabisa hanyuma twavuze kuri ibyo ngibyo byo muri Kenya wenda bifite aho bihuriye na politiki